Amakuru ni meza. Uri guturuka he? Mvuye gucuruza ibisheke. Aricuruza ibisheke? Gucuruza ibisheke ariko mbimaze kare n'ibintu ntaho. Bimaze kare. Neza kuri muri izi nzira wawe. Shadi ubundi yigendera tu. Yarabwiye. Urantu. Ntabwo nzi ko izina ryanjye. Ndarizi. Andrew yararimbwiye. Aha. Byari binzi. Amakuru y'iminsi ni meza. Uza bakwitana Ivete. Ivete. Baciye no kwitirana. Mbona na Ivete yanjye. Yewe yewe. Okay. Ubundi Andrew muziranye. Andrew rero tuziranye hari ahantu akorera kuri atelier, niho hantu nziranye na Andrew n'ahandi. Kuko ndakuhagira mbajyaniye ibisheke, niho hantu tuziranye. Nanjye ndi mukuru wa umugore wa Andrew, Viviane. Ahubwo se reka nkwibarize, ubundi mbwira Viviane yajyaga yitwara mu gikoni, niwe warageraga abantu bakoraga kuri atelier. Wampa amakuru muri makeya? Biba bimeze bite? Niba ari murumuna wawe ikibazo cyo murazi mbega umugore Andrew yaragowe, yararushye, yarazaga ku kazi hari ahantu akorera akamutukira mu bantu, akumva mbega umugore akamusebya, akamuka amafaranga amutuka. Cyakoze murumuna wawe arakabije pe. Sinzi mbabura wanjye n'ikinyabupfura nta n'icyo afite. Ese undi uriya mugore sinzi yaramutukaga twese tukifata ku munwa tukumirwa. Viviane agatuka Andrew, umva akamukora mu mifuka n'amafaranga yose yaba afite yose agahita yamwambura. Nta murumuna wawe rwose. Andrew yabaga we yitonze nta kibazo, nta kindi kintu bapfuye. Umva yarazaga Andrew ari mu kazi nta kibazo na kimwe afite, akaza muri atelier yose aho amusanze yaba yicaye yaba ari kuruhuka agahita amufata akamutuka. Uzi ko yageze namutuka ubundi ngo wowe uri umugabo, kubundi wowe uri umugabo usibwa gusa ngo nawe ngawe ngo uricara ngo uvuga ngo uri umugabo. Ubaze twese twumva amafaranga yose yaje gushira gute kugira ngo Andrew abe ari hari ahantu bari. Nk'ibyo byose nyine urumva umugore nk'uwo nguwo se yawe yazaga nyine yigize umuntu uri aho ngaho udashaka gukora n'amafaranga yenda twamubaza igitsina amafaranga yabaga yamuhaye nayamuhaye nyine akayenda akisindira akinywera akayarira nyine nta bindi bintu. Umva rero bishobora kuba byarageze aho nyine bagatandukana. Numva n'ubukene umugore kwaka amafaranga kuriya ni kuriya nyine Andrew yaje kwisanga muri buriya buzima. Okay, nta kundi. Sawa rero. Ako se wampaye akanimero kawe ka telefone? Wampaye nimero yawe? Njyewe urabona umucuruzi ibisheke nta telefone ndagira. Ntayo ngira mfite rwose. Nta kibazo. Reka ngende nari ngiye. Uri kugenda mu muhanda se nanjye nari ngiye. Nawe niho wari ugiye. Tugiye kugenda tugatira hariya imbere. Sawa. Aho ubundi none bite? Meze neza? Nawe witonze. Ariko niba atari ibanga, undi muntu mwavuganaga ejo bundi hano hanze kuri telefone. Ko nawe ibyo biba kuva ryari se ushinzwe kumenya abana? Ntabwo ari uko mushinzwe. Birakubangamira kubona mpamagarwa se? Mari ndi mukuru, iminsi maze hano mbona utarazanywe n'akazi konyine. Mbona narazanywe n'iki? Wazanywe no gusenya urugo rwa mwene muntu. Erega n'ubundi umuntu asenya urwasenyutse. Reka da. Kuba mwese ko babanye neza. Rwasenyutse gute? Namureba ndasa nkaho ari muko. Nta kibazo. Tumeze neza. Narinjye nakubwiye, uzi ko wa mukuru wa Viviane twahuye kare. Yarakumenye? Twarahuye mvuye kwicorera twa dushiki twanjye, barasuhuje mu bitivo. Yararemeye, ese yarasanzwe azi. Ushobora gusanga yarakumenye cya gihe tubura, kuko nyuma yaho twabiganiyeho, bakuganiriyeho, cyangwa kubwira izina ryawe. Koko yahise amenya, njyewe n'umwana naramuzi. Twahuye rwose mu nzira aransuhuza, aza amakuru. Nuko se ibindi si mwaganiriye iki bintu? Urebye yambajije ku byerekeranye n'undi na wa mugore wawe. Mubwiye n'ibyo nzi, mubwiye ukuntu yazaga kuri ateliye akagutesha umutwe, akagutuka mu bantu, akagusebya. Nibyo namubwiye nta bindi. Nyine bya bindi byose nzi nyine by'umugore w'ukuntu ni nabi. Ibyo namubwiye yarabimbajije, ntabisobanura nyine arabyumva, ndakomeza twavuganye. None se ubundi wowe kuki aza aha ngaha? Urumva abaje kugira ngo bamubwira nyine ibintu byamubona we, bityo kubwira nyine ukuntu byagenze n'iki. Arimo ndamusobanurira nyine kugira ngo yaje ndamusobanurira ibyo byamubona we gutyo. Uko birikorera simbizi rero, umunsi ni ku cyumweru, nanjye nibwo munsi mba mbonye kugira ngo namusa nanjye twende nzakora ku cyumweru cyose, ariko nsa nabi. Ubwo reka ngende kuzongera. Nayo kandi merci beaucoup. Sawa sawa. Sawa rero mwana muherekeje. Nta kibazo. Ariko rero hano uba wambaye ubusa. Reba ibintu wambaye ku isi. Ubifiteho ikibazo? Waba wiyambitswe ubusa, wagira ngo uba uri ku mazi buri munsi buri munsi. Hano kugira ngo bakurebere. Bande gusa. Uva nkubwire none, maze kurambirwa. Niba urambiwe uzasohoke, inzira yakuzanye iracyahari. Nzasohoke? Sasa. Neza neza pe, urugo rwa mama wanjye rurangije neza rusenye, ngo nzasohoke. Ntabwo nshobora gusohoka. Uri kubyumva neza? Urabyumva? Ahubwo kanze nkwereke.